Wowe bikore nkawe, wowe kubikora nkanjye, unkureho iryo tiku, niryo ntashaka, nta kindi. Niko kuri. Uzi, wowe rindira gato, umwana wanjye azagukina, agomeze ari ikiragi kuriya cyangwa bimugireho effect, nibwo ayo magambo yose urimo kumbwira azashira ivuga n'isoni. Cyose bite byawe? Ndabasoje mwe mwese tubana hano kuri filime yacu yiswe Umwanzuro w'Urukundo, cyangwa se tubyite filime nziza cyane, filime ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Nakubwira ko MK ibibazo bigiye kuba byaba byinshi cyane, aho nakubwira ngo MK ibye byose bigiye kuba byamurangiraho nyuma y'igihe kinini cyane MK atabona ibintu by'ibyishimo cyane nk'uyu munsi wa none. Ariko umukobwa wacu, nakubwira ko umukobwa wacu Cyusa ibye bigiye kuba byamurangiraho mu buryo bukomeye cyane. Cyusa ibye bigiye kuba byamurangiraho, nicyo kintu nakubwira cyo. Wowe twabanye umunsi ku wundi, gatanu ku kandi, ndagira ngo umubwire ngo Cyusa ibye byose bigiye kuba byamurangiraho. Ese uribaza ni ibiki? Ese uribaza bigiye kuba byarangira gute? Ese uribaza biri buze kuba byagenda gute? Ese biri buze kuba byarangira gute kuri uyu munsi wa none? Ndagira ngo mbwire ngo filime yacu uyu munsi wa none igeze aho bavuga ngo aho umwanzi akubitira inzega. Ese uribaza ni ibiki birimo biraducanga hano kuri filime yacu? Hano ni ibiki birimo biraducanga? Ni ibiki birimo biradutera ikibazo gikomeye cyane? Abantu benshi baribaza ni ese hano kuri filime yacu twagiye tubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye, tubona abantu benshi bagiye batandukanye. Abantu baribaza ati: ese biraza kuba byagenda gute? Ese biraza kuba byaherera hehe? Mwe mwese tujya tubana umunsi ku wundi, gatanu ku kandi, nkubwira ngo ni iby'agaciro gakomeye cyane, wowe twabanye kuva kera kugeza n'uyu munsi wa none. Ese uribaza biri buze kuba byagenda gute? Ese biri buze kuba byarangira gute? Gusa byo nakubwira ko ibintu ari ibibazo bikomeye cyane, wowe twabanye kuva kera kugeza na n'uyu munsi wa none. Ndagira ngo mbwire ngo hano kuri filime yacu ni ibibazo gusa gusa, aho nakubwira ngo Cyusa yari agiye kuba yiha uburozi. Ese abantu benshi bibaje ni ukubera iki Cyusa ashaka kuba yiyahura? Ni ukubera iki Cyusa ashaka kuba yakora ibi bintu? Ese Cyusa ko arimo gutekereza ko MK yaba yarapfuye? Gusa byo MK twabonye ko akiri muzima. Ese muribaza biri buze kuba byagenda gute? Ese muribaza ari ibiki biri buze kuba byatuyobera hano kuri filime yacu? Mwe mwese tugenda tubana umunsi ku wundi, ndagira ngo mbwire ngo kuri uyu munsi wa none tubibanemo neza, tumenye byinshi byimbitse hano kuri filime yacu, ndetse filime nyarwanda nziza cyane, ya mbere mu za mbere, filime ifite inyigisho ikomeye cyane, ifite ubusobanuro bukomeye cyane mu rubyiruko ndetse no mu babyeyi muri rusange. Nicyo kintu nakubwira cyo, kandi nkwibutsa ko niba ari ubwa mbere ugeze hano, please ndagusaba kuba wakanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana n'umunsi ku wundi. Gusa by'uyu munsi wa none ndagira mbwire ngo abantu bagiye batandukanye twagiye tubona hano kuri filime yacu, twagiye tubona umuvandimwe wacu MK yaje kuba yagakanguka nyuma y'uko habuze gato ngo Morgan aze kuba yamwica burundu. Uyu munsi wa none yaje kuba yagaruka ibuzima, yaje kuba yagaruka mu buzima bwe nyuma y'igihe kinini ameze nk'uwatakaye, ameze nk'uwibagiwe everything. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kuri uyu munsi wa none yaje kuba yagaruka mu buzima bwe. Ese uratekereza aho ibuze kuba byagenda gute kuri uyu munsi wa none? Abantu benshi baribaza ni ese iyi filime yacu ni ibiki birimo biragenda biducanga? Ni ibiki bigiye biteye ubwoba? Ni ibiki birenze abantu barimo? Baribazaho. Ndagira ngo mubwire ngo wowe tugiye kuba twabana kuri uyu munsi wa none, nguhaye ikaze. Abantu mwagiye mubona abantu benshi bagiye batandukanye, gusa byo abantu benshi baribaza ni: ese ni ukubera iki umukobwa wacu yari agiye kwiyahura? My friend, biteye ubwoba cyane kubona Cyusa wacu ashaka kuba yiyahura. Ni ikintu gikomeye cyane. Abantu benshi baribaza ni: ese ni ukubera iki? Ese Cyusa yaba yabaye iki? Gusa byo nyamara nta muntu ushobora kuba yatekereza gukora ikintu kibi nk'iki ngiki nta kibitera. Nicyo kintu nakubwira, kikankubwira ngo Cyusa arimo aratekereza ko MK wamwitangiye igihe kinini cyane yaba atakiri mu mwuka w'abazima. Gusa byo ndagira ngo mbabwire ngo MK aracyari mu mwuka w'abazima, kandi mbabwira ngo mwitegure filime nshya yiswe For Love. Abantu twagiye tubana muri For Love kera cyane, ndagira ngo mwibutse ko filime naho yagiye yagarutse. Ese mumeze neza? Dukomeze twirire show hano kuri filime yacu yiswe For Love. Abantu mwakunze filime zigiye zitandukanye, ndagira ngo mubwire ngo ntucikwe n'iyi filime nyarwanda nziza cyane yiswe For Love, filime irimo abavandimwe b'imanga. Ndagira ngo mubwire ngo guhera uyu munsi wa none tugiye kuzajya tuyibanamo umunsi ku wundi. Kambabwira ngo ndabakunda cyane, ciao ciao. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, mwibutsa gukanda ku buto ya subscribe. Ndabakunda cyane, ciao.